Ndungutse nirirwanye mushyukwe nyine nubwo waba umaze ngo, ariko iyo utabinkoreye nirirwa nabi. Ukamutereta nyine ukabimubwira, noneho nahita ya masaha aravuga ati: "Bébé, humura, 11:00 nzajya nkurongora." Mukiha ya masaha, 11:00 akaba igituba wakimuhaye, imboro yayiguhaye, mwaryohewe, mukajya muri douche, akanywa icyayi ku kazi. Umenye gutegurana, bébé. Nawe mugore, utabwira umugabo wawe ko igituba kikuriye, ukabona arabyutse agiye mu kazi, uheruka imboro ya nijoro, ntabwo uri kumutereta. Wa mugabo nawe, mu gihe utabwiye umugore wawe ko. Bagabo, basore nyine, muri abasore muteganya kurushinga, ndababwira ko kubabwira nyine nta kindi, no kubabwira ku mibonano mpuzabitsina. Ariko ndababwira ngo ikorwa ite? Kurongora neza kugira ngo umugore yishime, wabikora nko mu gihe kingana gute? Ndavuga ku basore cyangwa mu rubyiruko bafite nk'imyaka 21 kugeza kuri 35. Hari abashaka bafite iyo myaka, byibuze bashobora guswera umukunzi wawe cyangwa umugore wawe isaha n'iminota 10. Reka basi ntibagabanyirize mu minota, mu gihe cy'isaha n'iminota 10 ushobora ku gaturu kamwe ushobora kurongora ya minota 10. Iyo minota 10 mvuga ni ugushima, ni ugutegurana. Nta gaturu gashobora kurangira ako kanya nko kwinyabya, ariko muba mwateguranye, kuko ushobora wenda guhita unarangiza, ariko byibuze umukobwa akaba ariho ari muri cya gikorwa noneho cyo kumva bishaka. Ni handi tugenda ukikubitira agasaha. Reka mbabwire, mva isaha wanu ukayikubita uri kumurongora neza, ko wa mugore we nawe gerageza kugira ngo na ya saha ishire ujye uyinyongera. Hari ikintu bita kunyongera imboro, yaba kuri hejuru uranyonga kandi ugaramye nyine umukarise. Ya saha ishobora no kubyara isaha n'igice, simbabeshya. Ubwo ndavuga kuri abo basore bagifite rasoro zose mu mubiri, ariko ntagaruka ku bapapa babyaye, bageze bari kuva mu rubyiruko nyine. Murabizi urubyiruko rwacu ahantu ruba rugeze, aho papa baba baravunitse cyane, bafite abana, bafite wenda akazi kavunanye bamwe muri bo. Iki wowe ushobora kurongora iminota itahwanye n'uwo, ariko ntabwo ari bose. Hari n'ufite 40 gusa isaha n'igice akayiguswera. Ariko nyine impamvu nyine ndi kubavuganiraho ni uko nyine ndi kuvuga ni uko wenda uba warakoze, waravunitse, byibuze aho niho waswera umugore akavuga ati: "Wenda aha aho ugejeje ukora birahagije, mugabo mwiza." Akanyurwa, kuko nawe murumva muba mwese muri kugenda mukuramo, ariko ari ukuntu muyikora n'ubundi mukagera ku byishimo byanyu byibuze nk'iminota 30 ukamuswera. Urumva ubona muswera bihagije, kuko aba yakiguhaye neza, nawe uri kumubwira utugambo twiza. Murabizi abantu iyo turi gukura tugikundana, imibonano iraryoha. Hari n'igihe nawe n'iyo minota yiyongera ikaba myinshi, ariko bitewe n'uko twabikozemo. Mbanje kubasuhuza, abakunzi ba Kivu Media TV, nk'ibisanzwe muri kumwe n'umukobwa wanyu Jojo. Ndabasaba kandi subscribe, like, akazogera, comments, mukomeze no gusharinga mu nshuti zanyu kugira ngo ibiganiro byose bahereza bibashe kubagezaho mwese, sorry, kubageraho ku gihe, ku gihe, ku gihe nyine. Ingingo rero ikaba iri kugira gute? Kugaruka navuze ku kuba mama mu kanya ko nawe wabikishije umushyukwe, ariko noneho ngarutse no ku ba papa cyangwa abasore nyine n'iki bagifite abafiancé bateganya kurushinga. Iyo ugiye kurongora umugore wawe, wijya kumurongora ngo uhite uvaho. Wenda byibuze hari abakora nk'amatora atatu, abo. Ndabakunda rata. Uduturu ubundi dutatu cyangwa tune ngiye turanoje. Ngahe rwose uduturu dutatu njyewe Jojo. Kamwe akambere byibuze ni iminota 20, ubwo ndi kubibabwira. Aka kabiri banswera kandi ariko bancumita ariko banyaza ariko mpindura udupositeri, wenda ni iminota 45 gutyo. Aka gatatu ubwo byose ni mu gihe kimwe, agasaha n'agace bebe. Aho mpita mvaho numva wagira mvuye muri sauna massage, numva umunaniro wose warangiye. Tujye tubigenza gutya bambi, mu gihe tugifite imbaraga tumenye ukuntu twatangamo igituba tunyonga. Mu gihe rege turi kubanyongera tunabaririmbira, nabo niko gucika intenge kw'imboro yabo uba uri kubirwanya. Iyo mugore uba ufite imbaraga zidasanzwe kubera ko uba uri kurwanya gucika imboro, gucika imbaraga imboro kugira ngo igwe. Imbaraga rero dufite zo kurwanya ibyo bintu ni ukuvuga. Mu gihe turi mu gikorwa ni ugukora muvuma, tunavuga, tubakoraho, tubaganiriza. Mu gihe utakoze ibyo ngibyo shawa pepe, ni hamwe usanga disi n'imboro y'umugabo ihitigwa. Ahanini natwe tubigiramo uruhare kugira ngo imboro zikomeze zigire iki, zihagarare. Mu bwenge banswara udutoro tune cyangwa dutatu, ni ukubera iki? Karese n'amagambo meza karimi keza mba mfite mu gihe ndi muri icyo gikorwa. Baby iyo ndyamye nduhuka neza, noneho nimba nicura ndota imboro bitewe n'ukuntu mba nayibonye neza, nicura ubundi cyatose nakoraho nkahita mbaza chéri wanyibye, ariko n'ubundi kuko cyatose chéri wanyibye, ngo nakwibye iki, ngo none se ko numva ngo gitoze, none se chéri ngo naba nakurongoye koko ngo ntubyumve, ngo basima nyine ukubera utugambo mbivuga, imboro nayo ihita yakira twa tugambo, ihita yakira cya gitubo wakirebesheje ku mboro. Ngewe kuko kiba cyambaye ndagenda nkamanza nicara nsatira ya mboro gutya, wagira ngo imboro nayo igira ijisho ihita imera itya, nanjye nayikarisije neza cyane kugira ngo ya minota yose mba nyine umugabo wanjye ayindongore neza, ntabwo byavamo. Tugerageze rero. Ndakwifuriza kuba nka Jojo mugore, ndakwifuriza kuba nka Jojo kugira ngo wubake, kuko nanjye niyo mpamvu mba ndi hano. Mugabo nawe rero ndakwifuriza komeza wikuremo ibintu byo kuba mba mvuga ko umugabo wanjye nawe ndongora neza cyane ayo masaha yose mba nshaka. Niyo mpamvu rero nkubwira ati iba nk'umugabo wanjye nawe ujye urongora umugore wawe neza, umuswere, umucumite, umunyaze, umubwire ati je t'aime, nawe ati moi aussi, mubwire ngo I love you baby, I love you too. Hari ukuntu nyine abagore tuba dufite utujwi, ubwo iyo tutuvuze ya mboro noneho nyine ikomeza kwakira, igakomeza kumva ishaka igituba, igakomeza kumva ishaka nyine mbese cy'uko ariko mwabana. Mumbabarire, ntabwo nzongera kubigisha ukuntu muzajya muvuga. Uzi uko njye mpamvu mba mbivuga nyine ndi proud yabyo, kandi nkabivuga mbikunze, kandi nkabivuga namwe nshaka ko rero iyo ndi kubabwira nyine utuntu mwamuri kubwira abasheri banyu ndashyukwa. Umucyuke wanyishe gituba bukire kwaka umuriro nta munsi buri gihe, kuko nibyo mbabwira igituba kiba cyakumurira, ariko se ko nagifite umugongo ushatswera neza, ni ukuri aranswera pe, arancometa hasi hejuru mu kirere, turicunda tukicundeba. Uzi sare bititobotse nk'ahantu itobokeye mu butaka ukuntu koko. Mbega filime! Ariko mwazaje byibuze mukazajya ya masaha muvuga ati Jojo mu kanya ntabwo araba ari kwigisha, mujye muza ku idirishya mwiyumvire basi, nimba muzi ko mbabeshya mujye muza mwiyumvire. Nanjye rero nkabibabwira nkashyuhugwa nkashaka imboro. Nawe mugabo rero nkagushishikariza guswera igihe gikwiye, gutereta. Buriya uzi uko guswera, cyangwa iyo ushaka guswera neza umugore wawe, uzi uko umutereta nkaho kimutereta mugihura bwa mbere, uhora umutereta. Kwa guhora umutereta nibwo nawe agira ubushake, kwa guhora umutereta nibwo akumbura. Mukumbuze kuzajya uhora akumbura imboro yawe buri kanya, ku buryo nazajya nkumva honey, bébé, urataha ryari? Chéri, igituba cyawe kiragushaka mu kazi. Boss waba uri kumwe na boss ukaba umukufite, ugahita wandika message: "Chéri, nanjye imboro yanjye iragushaka, ndaje." Iyo uko ni gutereta. Cyangwa uhita umuhamagara ati: "Chéri, ngo uzi ko gukura numva biri kwanga, ngo kubera imboro yanjye ishaka igituba cyawe." Nawe ati: "Chéri, ngo nanjye igituba cyawe kiragutegereje." Uhita utaha, nta handi uhitiye. Abagabo baguhamagaye ngo ngwino tunywe agacupa, ukababwira ati ni ku binini by'umutwe cyangwa bya malariya. Kandi ubwo ikinini uriho ni iki? Ni ya kire ushaka gufata mwahanye isaha, ni igituba kuko utakibonye. Mwabyiteguye mwese. Shaka gutegurana ni byiza we. Guteretana, nyamuneka ndagushishikariza gutereta umugore wawe buri munsi, every day, every time. Tereta umugore wawe mu gihe muri gukora icyo gikorwa, niyo hahandi uzamuswera ya masaha mwifuza, mukore twa duturo mwifuza, kubera ko byavuye ku kanwa kacu n'ibikorwa turi gukora n'amagambo dukoresha mu gihe turi kubatereta, cyangwa uburyo tubateguzamo ati: "Chéri, uri gukora iki mu rugo?" "Chéri, ndi guteka." Ngo: "Yewe chéri, uzi ko nari ndi mu nzira kandi nshaka igituba?" Narakubwiye chéri ngo urahagera nyuma y'iminota ingahe? Ngo 5. Wahita kuba chéri ngo haraba rimwe ngo bishye, ngo banguke. Nawe tugenda umucumite mbona umuswere turimo ikirangira mu minota wenda 15, 20, ukubitiye kabiri, ukubitiye gatatu. Nimba watashye nka saa 12, wenda saa 1:30 uba ukimuha imboro. Wenda nabo abantu nibaguhamagara ati ngwino dusangire agacupa, ugende umeze neza, musangire agacupa mwishimye, umugore nawe umusize mu byishimo nta stress, kuko muri icyo gihe ntabwo ari butekereze ati umugabo asibwa yajya no hanze gahaguruka, yampagije, narangije nishimye. Yala uzi umugore wahaye igituba neza mu gihe sha, niyo waba umuca inyuma ntiyabyemera ko umuca inyuma, kuko ukuntu bamuhaye imboro mu isaha yifuza, mu gihe yifuza, ntabwo yakwemera ko umuca inyuma kuko mwateguranye. Muha imboro rero, gerageza guha umugore wawe imboro neza, sibyo? Umugore, gerageza mu gihe uri mu gikorwa, uri gukora imibonano n'umugabo wawe, umubwire nawe utugambo ko yaguterese ngo: "Chéri, ndaje ngume igituba ndagishaka." Nawe gerageza umuterete, umubwire ati: "Chéri, urajya ku kazi usanga saa 1, saa 1 ndangiye mu kazi be." "Nese chéri, saa 1 uraba ugiye mu kazi? Chéri, uzi uko hari ikintu utazi?" Gerageza nyine umubwire, unabimumenyereze: "Chéri, uzi uko mu gitondo ejo wagiye mu gitondo ku kazi utandongoye? Chéri, nirirwanye mushyukwe nyine, nubwo waba umaze ngo, ariko iyo utabinkoreye nirirwa nabi." Ukamutereta nyine, ukabimubwira, noneho nahita ya masaha aravuga ati: "Bébé, humura, saa 11 nzajya nkurongora." Mukiha ya masaha, saa 11 akaba igituba wakimuhaye, imboro yayiguhaye, mwaryohewe, mukajya muri douche, akanywa icyayi ku kazi. Umenye gutegurana, bébé. Nawe mugore utabwira umugabo wawe ko igituba kikuriye, ukabona arabyutse agiye mu kazi uheruka imboro ya nijoro, ntabwo uri kumutereta. Wa mugabo nawe mu gihe utabwiye umugore wawe ko ukeneye igituba, umutereta akabyuka yitegurira abana, wenda yigira ku ishuri, ntiyihaye ya masaha. Ubwo nyine ni hahandi uba usanga umushyuka warakwishe, ugashiduka nyine wanakoze amabara. Ariko gerageza guha umugore wawe imboro, mutegurane n'amasaha yo kuzajya mukora imibonano mpuzabitsina. Jojo mbababwira utuntu tw'ubwenge, bababwira utuntu tw'ubwenge kuko nubabwira nanjye nkashaka imboro nyine. Ibaze rero kwishakira hano, sinumva se ko mba ndi ku buriri. Kamera nkunda mbabariye, ukamuhamagarira umugabo mukaba muzimije kamera yatswe byibuze iminota 40, wongere ucane kamera, ndi ku buriri. Kamera mwajimije ibyo bikamera, njye nkamanza nibonera imboro koko we, njye nishakira imboro. Nshaka kurongorwa, nta bintu bya kamera nshaka, hanyuma umpamagare we. Njye nzajya mbabwira ibintu byo kurongorana nicwa n'umushyukwe, ubwo mwebwe mugiye kubireba murise mubikora. Njye ntabwo baramuhamagara nyine, ndabizi amasaha azira, ariko nibamuhamagare ko mpfuye, igituba kiri kwisomagura, nta kiganiro ndongera kuba. Mumbabarire, ngenda garuka mu kanya ninabona imboro. Bye bye.